tumaze iminsi turi kumva uburyo papa agiye kuza muri Kongo, ko twumva ko azazana n'umushumba mukuru w'itorero rya Anglikani ku rwego rw'isi. Anglikani n'abaprotestani b'abongereza, ko numva bunze ubumwe na Katolike, kandi tuzi ko abo bavuye biyomuye muri Katolike. ubwo bumwe bunze Ecumenistic movement yashyizweho kugira ngo ihuze amatorero cyane cyane ya Protestante, ari Gatolika nayo yari irimo nk'indorerezi. Ubwo ku mugaragaro ubu Protestante bwatangiwe na Luteri, abarutera ubwe bahamagara Papa Francis kumwakira, bamuha ikaze rikomeye mu Burayi, bamubwira ko by'ukuri icyitonderwa hariya muri Kongo cyo cyicaro gikuru cy'abajesuiti muri Afrika, icyicaro gikuru cyo gukora kwa kidayimoni, kw'imyuka ikomeye cyane gukomoka muri Kiliziya Gatolika mu Rwanda. None nize ngaruka ubona ashobora kuba papa ageze muri Kongo, nziza cyangwa imbi? Ikiza si cyava he, ni ukuvuga ngo yes, uriya papa ageze no guhamagara bariya barwana abasoma n'ibirenge, sizi rwose urukundo abakunza ari n'abagatolika bakomeye cyane. Papa Francis bumvise ko cyane azaza muri ibihugu birimo intambara. Ese papa afite butware iki bwo guhagarika intambara na za leta zarananiwe? No, papa ntabwo ashobora guhagarika intambara, ari muri system ahubwo ituma ibyo byose tureba bikorwa. Epi bivuze hejuru, scope no kureba umuntu uri hejuru akareba ahiregereye, akareba warabona so umupadiri se yaza agaca kuri kubasenyera, agaca kuri ba cardinal akaba papa, kireka hari indi force mushize bakabatwara RGB mu nkiko. RGB yivanze mu mikorere, oya ntabwo mbyeme. Ashobora kuba aroze, baramuroze, ari possessed, cyangwa ashobora kuba afashwe bugwate. Ubundi byigeze bibaho ko umuntu yari pastoro watangije nk'uwo murimo tweretse, wavugije akagoma akajya mu misozi akaririmba, abantu babiri batatu bakihana, agasengerwa kuba pastoro. Nyuma yaho hakaza umwana yabwirije ubutumwa bwiza, azamuwe n'izindi mbaraga, yangiza akamwambura ya nshingano, akanamwambura titire. Bigize bibaho mu madini yose ku isi. ADP ntabwo kiri association nko babivuga, ntabwo bikiri amasociation, barabanje barabihindura. Ya amasociation bone yarigingaga ariko agahurira hamwe. None ubu ngubu bibaye ikintu kimwe, nawe bibaye ikintu kimwe, rero bagomba gushiraho umuyobozi w'ikirenga nyine, nawe uzareba kabisa urugaga rw'imirambo kuvuga ngo bona abantu bajya mu ijuru kandi badafite ubugingo, none ubiteguye n'itorero. Oya, ibyo twaba tubeshye. Hari ahantu ugeze ubyumva mu isi mu madini umuntu yambuwe inshingano. Icya kabiri, ese ibi byo kuba bari kujya kurega abo bagenzi be bakaba ku maradiyo, abandi ati perezida niwe uzabikemura, ubyumva uti birakwiriye? Byabaye idini byarangiye, ntabwo kiri itorero, ni ikintu cy'idini cy'organiza gifite inzego zacyo kira. Aba twakita ikidini cy'umwuka simbizi cyangwa cy'imyuka. Ibyo rero ndabyemera ko na ADPR yavutse muri ubwo buryo. Nubwo yavutse gihe cyo navuze nuko ADPR nyuma y'imyaka myinshi, kubera abantu ko bagenda bakura, yaje kwishurwamo n'imyuka kandi babimenye. Pastor azajya kuba muri ADPR maze kumwumva, kandi azaba umuyoboke wa ADPR. Yera umuyoboke wa Kristo. Ubuse nafata Gatolika n'urugero cyangwa Anglikani nkageranya na ADPR, no, ntabwo byakunda. Kubera iki? Kubera ni originality, inkomoko. Je nkavuga rero abaye bishop kandi akayobora igihugu cyose, ndabwo ntibikunda, titre ntibikunda, agomba kuba ki bishop kagira abandi ba bishops bari munsi ye. Turaza gusoza utwereka ingaruka zishobora kubaho cyangwa zigiye gukurikiraho muri iri dini rya ADPR. Ari umukozi w'Imana witwa Zigira Inshuti, abameze nkawe, ntabwo ari wenyine, birumvikanye nuko ari wewe namvuze, ariko hari n'abandi bishize hamwe nk'abantu nk'ijana bagahurira ahantu mu rugo rw'umuntu cyangwa ahandi hantu. Azaba afite ingororano yo guhema buri wese, guhana n'imirimo yakoreye hano ku isi. Nawe nshuti yanjye aza kwambika ikamba. Nongeye kugusuhuza wowe nshuti mukundwa kandi muvandimwe ubana natwe kuri ibiganiro bitambuka kuri Iron TV, shakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ami bw'Imana. Mwifuriza amahoro y'Imana n'umugisha bitangwa nayo. Turasuhuza rero abari hano mu Rwanda mwese mukurikira ibi biganiro, ndetse n'abandi bose bari muri East Africa, muri bihugu byacu by'abaturanyi, Afrika y'Uburasirazuba. Imana ibaho umugisha cyane mu karere k'ibiyaga bigari, mwese mudukurikira, tutaretse n'ibindi bihugu biri hirya no hino muri Afrika mudukurikira, abari ku mugabane w'Uburayi, Aziya, Amerika ndetse no muri Australia cyangwa se muri Oceania. Imana ibaho umugisha. Reka tubabwire ngo rero ni kaze pase, dufite amatsiko menshi cyane y'ikiganiro tugiye kuganiraho kiryoshye, ariko nihutishije ibintu wadufasha gusenga kugira ngo Imana ituyobore muri kino kiganiro. Ya murakoze, ndabashuhuje team zombi, abo mugenzi na Iron, kubwo murimo mwiza mukora, kandi koko bino bintu harimo ibintu byiza ku bantu bitaye ku gushaka kumenya ibyo tuvuga. Nubwo sometimes harimo akantu ka cost, ko buryo umuntu kujya ku rubuga nk'izi nkoranyambaga nkuko mubizi habamo udufaranga,
umuntu atanga kugira ngo ashobore kubona ibingibi abareba kubyo bita ngo ni amamega arahenda. Turabakunda rero abantu bacu rwose, mujye mwitanga bayatange kuko umwe Imana azajya bashoboza, hagamijwe kugira ngo natwe kugira ngo habeho gusangira ubumenyi umuntu atakura ahandi habonye hose mu nzira, ndetse no mu mashuri ayangaya asanzwe tuzi. Murakoze rero, Imana ibahe umugisha kandi bagirire neza. Ndabasuhuje rero mwese bavuga ikinyarwanda bari mu Rwanda, akarere kacu k'ibiyaga bigari, hirya no hino kuri uyu mugabane wacu wa Afurika. Ndabasuhuje cyane abari hirya no hino ku migabane izungurutswe n'amazi magari no ku birwa biri muri ayo mazi, mwese ndabasuhuje. Nkaba mboneye umwanya wo gusuhuza abacu dusangiye, nabyita ko ari ubumwe bw'umuco n'ururimi, nk'abarundi n'abanyamurenge, abarwandafone muri Kongo, mwese ndabasuhuje. Abo muri Uganda ndabasuhuje mwese, abafumbira, abahororo n'abavandimwe, abo muri Tanzania bahana bahangaza. Nisegura hari n'abandi bambwiye yuko ngo nyasinya mbasuhuza ngo bitwa abagesera, ariko sinzi ibyo ari byo abagesera. Bozi yuko abagesera ubwoko mu Rwanda dufite ubwoko bw'abantu bitwa abagesera cyangwa abazirankende, ariko niba hari ubundi bwoko cyangwa urundi rurimi rwitwa abagesera nibwira yuko ndari n'abarundi, umuntu azambwire abari bo basobanukirwe. Murakoze, turabakunda, Imana ibahe umugisha cyane. Imana turagushimiye kuba aka kanya keza wowe utunganya ibitekerezo by'abantu n'ibyo bibwira mu mitima yabo. Ntabwo dukwiriye kuvuga ibyo twibwira gusa, ahubwo tuvuge ibyo duhishuriwe nawe hagamijwe inyungu z'abazakurikira ikiganiro. Tubabarire ko turi abana b'abantu, ducumura kenshi amagambo kenshi tuba tuvuga, twungura ubwenge no kumenya uko ibera mu isi buri gihe. Nyuma yabyo haba harimo imigambi y'umwijima iduha kwitahura kugira ngo tuyamamarize abo waremye, cyane cyane abo wahamagariye kujya mu bwami bwawe, kugira ngo bamenye uko bifata mu bihe nk'ibyo. Nuko rero emera kutwumvira, Mana yacu ikomeye, tukaba tubyambarije mu izina ryawe rero Yesu Kristo umwami wacu, amen. Base Imana bamugisha cyane. Hanyuma twagiye tuganira mu biganiro byinshi cyane, ngira ngo abadukurikira bizi ko tumaranye igihe, aho twagiye tugaruka ku madini atandukanye, tureba bimwe mu bintu bigenda bibaho mu madini bitari byiza, naho twabonye ko abantu benshi bibwira ko bari mu murongo wa nyawo, ariko mu by'ukuri baratanye cyangwa se barayobye. Pastor, naho abantu benshi bakunda gushinja ngo abantu bose ngo ntujya wemera ko bakizwa, ngo nta numwe mu idini gukijijwe. Kubw'iyo mpamvu twigeze kuvugaho, turavuga ngo tuzagaruka gusobanukirwa neza, aho uzadufasha gusobanura idini cyari cyo mu buryo bwimbitse, ndetse n'itorero. Ni ibiki biranga itorero, ni ibiki biranga idini? Ese ubundi itorero rishobora guhinduka idini? Ese idini rishobora guhinduka itorero? Ibi twari twabivuzeho ko uzadufasha. Uyu munsi rero turashaka kwinjiramo, ariko turavuga ku madini atatu niyo nifuza ko wadusobanura nk'umuntu ufite inaribonye muri ibi bintu by'amadini. Wigeze kutubwira ko nawe warishinzeho ukajya ushyiraho n'ibyibo byinshi by'amaturo. Hanyuma bivuye ngo ufitemo inaribonye. Uyu munsi rero hari amadini atatu twifuza ko tuvugaho, tuganiraho. Idini rya mbere ni idini ryitwa ADPR. Uyu munsi yitwa ngo ni Église de Pentecôte du Rwanda. Ariko mbere yitwaga Association des Églises de Pentecôte du Rwanda. Rero ndashaka uyu munsi tuza kuvugaho cyane kuri ADPR kubirebana n'umuhango uri kuba uyu munsi wo kwimika abashumba bahagarariye iryo dini, cyangwa se kwimika representant ndetse na vice kuba bishop. Turabigarukaho. Icya kabiri tubigarukaho ni ku idini ryitwa Catholique. Umushumba mukuru waryo Papa Francis, tumaze iminsi twumva ko afite uruzinduko itariki sinzibuka, ari February ku itariki zingahe? 2 kuva kuri 2 kugera ku itariki 7 Nyakanga. Ngafite uruzinduko cyangwa se gusura hano muri Kongo,
niyo mpamvu twifuje kuza kumuvugaho ngo turebe iby'uruzinduko rwe nk'uko asanzwe abikora mu bindi bihugu. Igituma tugiye gushyiramo irya gatatu rero ni idini rya Anglikani. Twumvise ko harimo umuyobozi mukuru ku rwego rw'isi muri Anglikani azazana na papa hano mu ruzinduko azagirira mu gihugu cya Kongo na Sudani y'Epfo. Ibyo nibyo bintu tugiye kuganiraho uyu munsi. Hanyuma pasi tukiraho rero amaze kutubwira ubundi idini ni iki, itorero ni iki, ni ibiki biranga itorero, ni ibiki biranga idini. Ese idini ishobora guhinduka itorero, ese itorero ishobora guhinduka idini? Naho ngaho duhereye. Ni byiza. Ntabwo itorero ntabwo idini ryahinduka itorero, kuko nta muntu wapfuye wongera kuzuka ngo abeho, keretse Yesu niwe wabikoze. Ntabwo rero bikunda. Abantu rero bajya basobanukirwaga iyo tuvuze idini biba bivuze inzira. Kuko ibintu byose tubona byari bifite amazina ubundi meza, kuko idini ni inzira igana Imana. Kandi nk'uko tubizi Yesu yaratubwiye ngo ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Niba tuvuze rero ngo ni inzira, idini igomba kuba ari Yesu, cyangwa se riri muri Kristo, rikaba inzira, kuko by'ubwabyo ntiriba inzira ahubwo rikamaza inzira nyakuri. Yohana yaravuze ngo uwo yaje mu isi ariko si we mucyo. Ubwo yavuga Yohana umubatiza ngo ariko umucyo nyakuri waje kuboneka. Ibyo amagambo ari muri Yohana icyambere kuva uhereye ku murongo wa mbere umanutse cyane cyane ku murongo wa 4, ngo habonetse umuntu ari we Yohana azavuga iby'umucyo, nyamara uwo we wari umucyo. Umucyo nyakuri ni Kristo wagombaga kuza mu isi. Rero niba tuvuga inzira, tuba tugomba kwamamaza inzira nyakuri. Ibyo byo twakwita itorero. Itorero se rirangwa n'iki? Abantu babyumve neza ahereye none. Itorero rigizwe n'abantu bahawe umwuka wa Kristo. Ibyo nisize impamvu, ariko kuki ibyo abantu babyumva neza? Ijambo ry'Imana riravuga ngo abadafite uwo mwuka wa Kristo ntabwo barabe. Ibindi rero tuba turi muri tiyatire. Umuntu atabyawe n'umwuka, burya umubatizo ugizwe n'ibice bibiri by'ingenzi. Hari umubatizo wo mu mwuka utangwa na Kristo, hari n'umubatizo w'amazi nk'ikimenyetso cyo kwemera yuko umuntu kuko yabyawe n'Imana. Bikagaragazwa rero mu byo dukora nk'ababatiza abantu yuko uyu muntu biturutse ku bushake bwe yizeye Yesu Kristo. Ntabwo dufite uburenganzira bwa kumubatiza, turamubatiza ariko biduhereye yuko kubo kwizera kwe. Ubwo rero kubo kwizera kwe Yesu nawe niho azahera uwo muntu kumuha uwo mwuka. Uwo mwuka rero n'ikimenyetso kigaragaza yuko afite ubugingo buhoraho, kuko afite umwana w'Imana. Nawe uzareba kabisa urugaga rw'imirambo kuvuga ngo bona abantu bajya mu ijuru kandi badafite ubugingo, none ubite ngo ni itorero. Oya, ibyo twaba tubeshye. Ariko kubera imvugo kugira ngo byorohere abantu babibona, babikora batyo. Nanjye sinabarenganya bamwe, ariko noneho niba tugiye gukora definition iki tuyisobanura uko kiri, kandi ntihagire udutera amabuye, ahubwo bumve ukuri kwa Bibiliya. Abaroma igice cya 8 umurongo wa 9 ashimangira ku buryo budasubirwaho ko ngo abafite umwuka wa Kristo ni bubi. Ubu udafite umwuka wa Kristo suwe. Ibyo babyumve neza. Rero ufite umwuka wa Kristo wese ahava akagera, haba muri kino gihe cya none cyangwa mu gihe kizaza, uwo nguwo agize urugingo. Uwo ni urugingo rw'umubiri. Umubiri niryo torero, kandi iryo torero rifite umutwe niwe Kristo. Petero yabyise inyubako y'umwuka. Yes, iyo nyubako y'umwuka rero mu buryo butagaragara abayigize ni umubiri wa Kristo. Noneho Kristo akaba umutwe, kandi akongera akaba n'urufatiro. Icyo bishatse kuvuga, aba urufatiro. Iyo tuvuze inyubako, umuntu ahita yumva yuko ari inyubako kuko ayibona mu bwenge bwe nk'inyubako kuko igaragara. Umwanditsi rero urwandiko rwa Petero yasobanuye ko urufatiro ari Kristo, kandi akongera akaba n'umutwe. Twasubira no kuri wa mubiri, twabona ishusho y'umubiri nk'umuntu uko aba ateye, ubwo Kristo akongera akaba umutwe. Hanyuma pasi no kuvuga ngo no tuntu tugize kuri tune nari nkubajije. Icyamira nkubajije ngo idini ni iki?
icyo ni icya mbere. icya kabiri ni iki kigaragaza idini? icya gatatu, ese idini rishobora guhinduka itorero? icya kane, ese itorero rishobora guhinduka idini? icyo cyombi ibyo bibiri bya nyuma ndabisubije. Ntabwo idini rishobora guhinduka, ntabwo rishobora kuba itorero. Cyakunda se bite? Kuko noneho dusubire ku cya mbere, idini ni iki? None arimaze yo kuvuga yuko ari inzira, ariko noneho iyo ni imvugo ya kera yo gusobanura. Ariko tugiye kureba ibyo ari byo, dusura mu Cyongereza religious organization cyangwa organize religion organize, the organized religion niryo dini. Noneho tuvuge muri ya mvugo yavuga ni inzira. Mu Cyongereza ntabwo idini ni biva mu Cyarabu bikavuga inzira, ariko iyo tuvuze mu Cyongereza religious ni ikintu kijyanye n'iyobokamana. Nawe kijyanye n'iyobokamana rero ni ukuvuga ngo iyo baye religious organization ni ukuvuga ngo ntishyira hamwe, ni ukwishyira hamwe kw'abantu kugira ngo bakore ikintu babarizwamo cyangwa kibitirirwa kiyobokamana. Yego, bikaba bivuze rero ngo ibyo bintu ubwo ni idini nyine, barimo abantu bose babatijwe muri iryo dini kandi barangwa n'amahame. Aho kugira ngo barangwe n'ikimenyetso twahawe muri Bibiliya, abo bantu usanga barangwa na mahame y'idini ryabo. Ukavuga ngo turaba nabo, turaba Pentekote, turaba Anglikana, turaba ki. No uvuga ngo iyo babajije muri abakirisitu ngo ye bakirisitu bahise b'ababatista, b'Abanglikana, b'Abamethodiste, b'abaki. Ibyo ngibyo birabareba. Ayo ni amadini afite organizational guidelines z'uko bakora, uko bitwa, amahame yanditse adahinduka. Ayo mahame rero niyo bita canon law, droit canonique cyangwa the canon law, amahame agenga abo bantu. Kanuni za kanisa. Kanuni za kanisa. Nuvuga ngo abo bantu bafata twebwe iwacu dukora dutya, tujya kwiga buri gihe kiniki, abapasiteri bacu bitwa n'aya matitire bakora batya, iyo tugiye gukora ibintu tubikora dutya. Nta mategeko mbese abagenga. Muri make ni nk'ishyirahamwe nk'andi mashyirahamwe yose wabona uko riba rimeze. Iryo rero usanga abantu b'ingeri zose, abitonda, abarwana, abicanyi, abasambanyi. Kiba ari ikintu kiri aho ngaho kimeze gityo. None se pastor, icyo kintu uvuze ko abantu hafi ya bose barangwa muri ayo madini ameze gutyo, kandi ukaba rumaze kutwereka ngo itorero rya Kristo n'abantu bafite umwuka wa Kristo muri bo. Ubwo abantu bose baba bari muri ayo madini nta mwuka wa Kristo bafite. Cyo ni cyambere. Cya kabiri, ese ni iki ubundi kigaragaza aho abantu uwo mwuka wa Kristo? Kira kibazo cyawe cya mbere nkivuze ntabwo nakumvikana neza. Mvuze ngo abari muri ayo madini bose nta mwuka bagira. Nje navuga ngo ahubwo se n'umwuka wa Kristo aboneka ate? Yes, umwuka wa Kristo aboneka binyuze mu ijambo rye. No, ijambo rya Kristo iyo rivuzwe hari ikintu rikora, rizana kwizera kandi ukuri. Uko kuri ko wizeye hari ikintu gukora cyane, kukurehereza kukwihana. Umwuka wa Kristo agikorera mu kwa kwizera kwawe. Ikintu cya mbere gukorera no kurehereza kukwihana, ngo tubona mu Baroma igice cyawo cya 2. Ukurehereza kukwihana rero ko umunyabyaha nuko amenya icyo yizeye icyo ari cyo, nubwo akamenya uwo ari we. Akamenya ko ari umunyabyaha kandi akamenya n'iteka rizacirwaho abanyabyaha. Noneho akagira ubwoba bwo mu mutima bujyanye n'imiterere ye ukwari. Akumva yuko rero akeneye impuhwe z'Imana n'ubutabazi bushingiye ku mbabazi z'Imana, akihana ibyaha. Iyo yihaniye rero arababarirwa. Ibyo ni automatique. None iyo amaze kubabarirwa, niki kiranga yuko Imana imwemeye? Imuha umwuka wayo nk'ikimenyetso yuko atowe, agatangira kuba mu buzima bushya butandukanye n'uko yarari. N'abamureba bakamenya ati uyu muntu ntabwo ari wa wundi utwari tuzi. Ariko ubu ngubu ureba umuntu ushobora kuba n'umuyobozi w'idini, ariko usibye gusa wenda kwibombarika kw'abantu, bugeze abantu bazi kwibombarika. Umuntu wese wabaye umupadiri cyangwa anyuze mu gipadiri agira uko agendagira n'uko avuga, n'ijwi ararihindura, usanga aravuga ukundi kuntu. Kandi ukibwira ko ari ibintu bamutoje.
ariko ni ukuntu uko avuga muri community mu society, ariko ntabwo bivuze ngo kamere yarahindutse. Icyo ni icya kabiri. Ubuzima nk'abo babamo usanga ari ubuzima bumeze neza, bose butarimo ingorane zituma bagaragaza kamere nyayo. Ntabwo ari umuntu nk'abandi uzasanga ari nk'abakarane baba usanga bakubitana ibipfusi aho baba bari ngo barakora, kuko bari mu buzima buri rough busaba umuntu kumera atyo. Ariko umuntu mu buzima bwiza bw'amahoro arabyuka akarya akanywa kajya mu nzira kajya imbere y'abantu akavuga kuko ari ntawe umuhakanya, nta provocation ahura nazo mu buzima kereka wenda z'umugore we cyangwa ibindi nk'ibyo, ariko usanga kenshi afite ubuzima bwiza. Abo rero uzasanga ari abantu koko bayoboreye bakora iyo mirimo kandi bafite ituze bameze neza, kuko ntabwo abona challenges z'ubuzima, challenges of life, guhura n'ibintu bihiga ubuzima bwe, ugasanga afite ikibazo cy'ikinyarwanda cyo bita ngo ni uguhigwa, challenges niko no bakita. So kubera izo mpamvu rero abayobora ayo madini ugasanga nuko bameze, n'abayarimo ugasanga nuko bameze, ariko batarigeze babyarwa n'Imana, batarigeze bahabwa icyo twita second birth, kuvuka ubwa kabiri. Yesu yaravuze ngo nimutavuka ubwa kabiri ndababwiza ukuri tazajya mu bwami bw'Imana. Paze kubera iki ako kantu kavuga yuko bataha kuvuka ubwa kabiri kandi ivuga butumwa ritambukamo kwigisha ijambo ry'Imana biba birimo, kubera iki ugaragaza ko bataba baravutse ubwa kabiri kandi barigishije ijambo ry'Imana? Oye cyo mvuga nasubira aho natangiriye, ngo ubutumwa bwiza iyo bubwirijwe bwa Kristo, ubwo ubutumwa bwiza nibo buzana kwizera kukazana umuntu kwihana. Umuntu yamara kwihana akabarirwa ibyaha agahabwa wa mwuka wera. Amadini rero agira gahunda yayo mu myigishirize, n'abigisha ubwabo bafite uko baba bameze. Ntabwo umuntu ukorera muri iyo system y'idini navuga ngo araza kushita umuntu kuvuka ubwa kabiri, kuko nta umuntu utavutse ubwa kabiri se yabyaza tundi ubutumwa bwiza, yavuga ubutumwa bwa Kristo. Kuko wavutse ubwa kabiri ahabwa umwuka w'Imana. Iyo agiye kuvuga ijambo ry'Imana abumbuye akanwa ke ntabwo ari uvuga, avuga iby'umwuka amwereka, kandi ibyo amwereka ni ibiheze. Nuko umuntu ari umunyabyaha akeneye impuhwe z'Imana, naho umuntu ajya gutangira kuvuga agatangira kuzana ibintu by'amashyengo cyangwa se akazana utundi tuntu tujyanye na situation uko imeze. Nabonye ahubwo abantu basigaye, ngira ngo mu Rwanda sinzi kuko ibyo abantu bavugiye mu nsengero ntabwo bakuze kujya mu binyamakuru cyane, ariko mu bihugu bindi njya mbona insengero ibinyamakuru byagiye bivuga abapadiri cyangwa abasenyeri ibyo bavuze, ugasanga baravuga politiki bakajyana n'ibihe biturimo. Umuntu avuze ibiri mu gihugu, mbese ugasanga ni abantu basa nkaho bari muri opposition ya politiki, bavuga yego baravuga iby'abantu, ibibaza abantu, kandi kuko ubundi itangazamakuru n'umurimo ryakabaye rikora, itangazamakuru ryigenga bari kubwira gushyira ahagaragara akababaro k'abantu bafite. Amadini ugasanga nibyo bavuga, noneho kubera ko bavuga ibyo baje abantu kandi irenda ritakoze bakireherezaho abantu bakabareba nkaho ari nkabo ijwi ryabo ribavugira. Ariko ntabwo twahamagariwe kubwira gukora ibyo, twahamagariwe kuba ijwi rya Kristo, kuko nta muzima uhari. Burya urengana uyu munsi ejo niyicara ku ntebe y'ubutwari azaba mubi kuruta bamurenganya, kuko ni kamere muntu niko imeze. Yes, abantu dufite icyaha gikomeye cyane. Pase ndashaka yuko nibuza utubwira nk'ibintu nka 3 cyangwa 4 ubona bituma abantu bari mu madini kubona ubugingo byagorana, sibyo? Ubona nkaho ari defo ikomeye mu madini. No, impamvu ari ikibazo gikomeye, ndagira ngo unyumve neza. Umuntu akavuka iwabo bari mu idini runaka, yaba ari umwana bakamutwara bakajya kumubatiza. Bagaturika n'abaprotestani niko bakora. Hanyuma abarokore n'ababatista bo wenda bakubatiza wakuze, bahawushyira mu mazi, ariko kubakakubatiza ko ari gahunda y'ababyeyi bakuze bakubwira ibyo bintu, nawe ukumvise bikaba nk'umuco w'iwanyu, warangiza ukagenda bakakubatiza bakushyira mu mazi menshi. Siko bimeze se? Ariko nibibaye umuhango w'idini, kuko ni idini ry'iwanyu,
furiye mu idini hari gutoje nk'uko umuntu yakora mu Isilamu agakura n'uwo mwuka w'ikisilamu ibyo bamubwiye ari umwana ibyo bamushyizemo kugira ngo bimukuremo n'intambara noneho n'abari nabo uko bameze uko bari uko nguko noneho icyo ni cyambere utubwiye uwo muntu abyawe n'idini ntabwo abyawe na Kristo niyo mpamvu ikizaranga abo bantu ni iki ni imbuto bera icyo kintu kigaragaza ko umuntu afite umwuka wa Kristo cyangwa afite undi mwuka cyangwa afite umwuka w'idini ubundi umwuka wa Kristo tuba wera imbuto imbuto ni iki mbese ubundi ni ubugingo bwawe uko bubaho mu buzima bw'isi ndetse nuko utekerezaho abantu batabona kuko burya abantu tuzi kwiyoberanya uka Yesu yaravuze ngo nimutagira gukiranuka kuruta abafarisayo nimuzajya mu bwami bw'Imana kuko abafarisayo bagira gukiranuka kugaragara imbere y'abantu bakambara amategeko bakifata neza bakagira bate ariko Imana yareba imitima yabo ikabona ari indyarya niko Yesu yababwiye muri indyarya abafarisayo kuko hari ikintu mukora hejuru mumeze nk'ibituro kuko hejuru barabisiga bakabisiga ingwa bakabiringarika ariko imbere harimo imyanda y'amoko yose amagufwa n'ibiki byose birimo muramwe niko mumeze noneho icyo kibazo cyari ikintu gikomeye kucyura abafarisayo no kukibwira abantu b'icyo gihe ngo babyumve ntibakushobora kumva kuko isaha bivuga yarebaga imitima y'abantu so gihe ashobora kuba ndaha ukanarwara nkakubona n'amagambo meza nkanagusura nkanaguha n'ibyanjye ariko nkwanga ibyo bintu birahari Pawulo yaravuze ngo naho natanga ibyanjye ndetse nanjye ubwanjye nkitanga bakantwika ariko nta rukundo ufite mba ntacyo maze ni ikintu gikomeye cyane ko urukundo ni imbuto y'umwuka kandi ntabwo wabyishyiramo jewe umuntu ambwira ati ariko jewe uri gusinjya mukunda ntabwo najya kumubaza ngo kubera iki tutamukunda ni kamere nyine yo kwangana ahubwo wavuze ngo ndamukunda nibwo natangira kubaza uramukundira iki se kubyageze bite ahubwo ndamwanga fusi kwanga kumwanga nyine uko niho kamere yacu niko imeze ni ukwangana ubwo usubirije hamwe mu bintu binene nkubwiye ngo nyereke bigaragaza ko amadini afite ikibazo ubwo usubirije hamwe mvuga ngo idini maze kurisobanura icyo ari cyo ni ishyirahamwe ni ishyirahamwe kandi ishobora kuba ahubwo nakubwira ngo iyo umaze kubishyirahamwe rikaba idini rikabamo n'abantu bose ribari icyo bita mu cyongereza vulnerable cyangwa vulnerable ni ukuvuga ngo igihe icyo ari cyo cyose rihura n'ibibazo tagira kuyoborwa shobora kuba ryari rikagwa no mu bayobozi badasobanutse bakarubariyobora bakariganisha aho bashaka ugasanga ntabwo rikiri itorero ikintu kiri aho gusa nyine aho abantu bahurira bakavuga iby'Imana aho kuvuga iby'Imana ntabwo bigikomeye umuntu yagara hari akavuga yigeze kubona umugabo wari umugome aha ngaha wajyaga sindi buvuge izina rye yarabereje abantu yari muri polisi ariwe ukoresha ibizamini abantu ariko abantu bararize mu gihe cye usanga arakora ku buryo ikizamini kigutsinda n'ababaga bazi gutwara imodoka nabonaga batanga ubuhamya yuko byabananiye za perimi bakazivaho ariko ageze iyo njyo sinzi ibyago yagize baza kumwirukana hashize icyumweru usanga ari ku nkuru zarabwiriza ndabaza uwo muntu ubwiriza ninde bavuga izina rye ngengagira ngo barameje niwe se wa wundi nzi ngo niwe byaje se bite byabaye ngombwa yuko mutegereza ndaza ndamubaza ibi bintu ko yari yabwirizaga neza ntabwo arameze nk'aba babwiriza b'iki gihe baba babwiriza iby'indamu yavuga ijambo rikomeye nabase ibintu wari ubyicaranye ubifite no muri polisi wari ubifite ati bifite byari byarageze se bite ati urabona ati yari nakuriye mu idini yambwiye neza ariko ibintu mbizi nigisha ati navuye hariya ndongera shyiraho nyine switching on ni nko gushyiraho itara bikongera ibintu bigakomeza bikagenda ariko ubwo nibaza ubwo akantu ushaka kubwira uwo muntu muri kamere ye akiri muri rwa rwego yasagana mbese abantu bameze nk'urunyaruvu naba ari ahantu asa n'ibyaho najya ahandi asa n'ibyaho ibyo ntabwo byaba ari uguhinduka ari ukubyarwa n'Imana. Impamvu twinjiye kuri iki kintu nuko twashatse kugaruka kuri aya madini twatangiriyeho tuvuga kugira ngo uduha amakuru neza cyangwa se tubisesengureho cyane duhereye nko kuri iri dini rya ADPR. Tumaze iminsi turimo kugenda twumva amakuru hirya no hino uburyo umushumba mukuru waryo cyangwa se representant egal hariho gahunda yo kuba bamusengera kuba bishop
ibi ni ibintu tugize kumva muri ADPR kuva ADPR yabaho nibwo bwa mbere hagiye kubaho bishop ubundi yabaga ari umuvugizi mukuru ariko atari bishop. Ubwo muri budusobanurire izina bishop ubundi inkomoko yaryo ndetse no kuba umuntu ahawe igarade inshingano abahawe imeze ite muri iryo dini. Ni ukuba atazongera kwegura, ni ukuba azaguma iteka, ni ukuba ashobora no kurivuganira kurenza uko yarivuganiraga mu bandi bantu yaba mu gihugu ndetse no hanze. Icyo muri bukidusobanurireho kuko byabaye bimeze ukuntu bamwe bari kujya ku maradiyo abapasiteri bagenzi be uyu mugabo Ezayi yagiye avanaho, bari ku maradiyo bari kujya ku mbuga nkoranyambaga bamurega, abandi bati nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame niwe uzabikemura. Urumva kuko hari abantu yambuye ubushumba, abo mu turere arabahananura, abamaparuwase hari abo yambuye ubushumba. Noneho ishyano pase no kuna kuvuga ngo ni ishyano ishyano nabonye ryabayeho nigeze mbona n'umunsi numwe, ni ukuba umuntu yamburwa ititire y'ubupastor neza agasubira kwicara mu bakirisitu hariya. Ikindi kandi akaba atemerewe no kuba yakwigisha muri urwo rusengero, n'undi muyobozi wa muhumwanya ngo yigishe bashobora guhita bamwambura inshingano nawe. Aho niho nikaze Fase burya pastor ashobora kwamburwa inshingano nta cyaha bamufatiyemo, ntibamufasha samba nta bamufashe yiba, nta kibi yakoze. Gute bibaho? Hari ahantu ugeze ubyumva mu isi mu madini umuntu yambuwe inshingano. Icyo ni cyambere. Icya kabiri, ese ibi byo kuba bari kujya kurega abo bagenzi be bakaba ku maradiyo abandi ati perezida niwe uzabikemura, ubyumva uti birakwiriye. Icya gatatu, ese ubundi kuba bishop bishatse kuvuga iki? Inshingano yarahawe nka represent ntiyari ihagije. Banza nkomeze nicyo ngicyo ko nicyo rifunguzo rwinjira mu byo dushaka kuvuga. Ubundi bishop bivuze overseer cyangwa episcopi. So episcopi rero ni ibintu muri no mu buriya birimo. Episcopi ni umuntu ureba agafata kureberera abandi bashumba bari munsi ye, akaba yanabimika ko Paulo yaravuga ati Timoteyo tuzagira ushyiraho abakuru mu midugudu yose. Ibyo ngibyo birakunda, ariko Paulo asobanura umuntu nanone ukwiriye kuba umuyobozi. Mu rwandiko yandikiye Timoteyo nanone amubwira ukwiriye kuba umushumba cyangwa umukuru w'itorero. Pase watobora hano kadusomera ibyo byiza kugira ngo tubyumve neza. Niri jambo episcopis ushobora kudusobanurira? Ya episcopi bivuze bivuze hejuru. Scopi no kureba, umuntu uri hejuru akareba ahiregereye, akareba ibirimo bikorwa hasi. Nikomoka mu kigiriki. So rero nicyo byari bishatse kuvuga, umuntu ureberera abandi. Yego, akareba akagenzura ibyo bakora, akareba kandi akwatega amatwi n'ibiriho biba. Ari ukumeza atyo agomba kuba afite nanone qualifications cyangwa ibyangombwa asabwa byo mu buryo bw'umwuka nanone, kandi ntabwo ari impapuro. Ntabwo ni impapuro z'isi. Byose by'ibipapuro ko ari satani wabizanye. Ko mbona ari byo bigezweho nabyo barebaza. None si byo by'uruva tugana nyine ko byarangiye. Amadini yamaze kwivanga n'inyamaswa nyine. Ndashaka ko dusomera ibyo bintu cyangwa inshingano umuntu aba afite. Turebe uyu muntu ugiye kuba bishop kuko baka kanya bari kumusengera. Turebe niba byujuje. Igice cya 3 Timoteyo, urwandiko rwa mbere rwandikiwe Timoteyo. Aravuga ngo iri jambo ni ryo kwizerwa ngo umuntu nashaka kuba umwepiskopi aba yifuje umurimo mwiza. Nuko umwepiskopi rero akwiriye kuba inyangamugayo no kuba umugabo w'umugore umwe, abe udakunda ibisindisha, wirinda, ugira gahunda mu kuboko kwe, ukunda gucumbikira abashyitsi, ufite ubwenge bwo kwigisha. Iki ni ikintu gikomeye cyane, agomba kuba afite ubwenge bwo kwigisha, utari umunywi wa vino cyangwa umunyarukoni. Akantu uraza kuko dusobanura ngo umunyarukoni. Umunyarukoni ahubwo abe umugwaneza, utarwana, umugwaneza mu mibereho ye, utarwana, utari umukunzi w'impiya, aho udakunda amafaranga, utegeka neza abo mu rugo rwe, agatera abana be kumvira no kubaha rwose,
mbese utazi gutegeka abo mu rugo rwe yabasha ate kurinda itorero ry'Imana? Kandi ntakwiriye kuba uhindutse umukristo vuba kugira ngo atikakaza akagwa agacirwaho iteka Satani yaciriweho, kandi akwiriye gushimwa neza n'abo hanze kugira ngo adahinyuka akagwa mu mutego wa Satani. Iki ni ikintu gikomeye cyane, ndibwira yuko pase muri ibyo bintu usomye hari ibintu bigeze kuri 2 nifuza ko udusobanurira. Ushingiye ku byo nkubajije, uyu muyobozi ugiye gusengerwa cyangwa uri gusengerwa muri ADPR, kuba yarafashe abandi bayobozi akabahananura, akabambura inshingano, akabakubita hasi, bakaba nabo bari mu manza. Ese ibyo bintu yakoze si ryaje urukoni? Ntabwo yaba yagaragaje ko ari umunyarukoni ngo kandi agomba kuba ari umugwaneza. Umugwaneza, ese ibyo yakoze ubwo yaba yaragize ubugwaneza? Hari ibintu byo bita bitemewe no muri gahunda z'akazi gasanzwe. Ubundi umuntu wabaye umuyobozi ntabwo ushobora kumushyira hasi gufata kandi undi mumushyire hejuru, ahubwo uramwirukana. Ako ngako sinzi kukumva, kuko byica, bizana confusion mu kazi. Wa wundi wari hejuru akajya kuyoborwa n'umugaragu wari hasi ye, bizana inferiority complex kuri we. Superiority complex. None wa wundi, ubwo ibyo ni psychological byo ni ibintu twaburi twebwe. It's an instinct in a man. Umuntu wayoboraga ejo akavuga ati ndakuyoboye, ntabwo bikunda ko giye bigeze kumbaho. Nigeze kuba nda ahantu bampindura kuyobora ahantu kandi nari umuzamu. Ubona yoboraga araza yarandiye nawe ngufitira ni nkuva, yarandiye nkuko imbwa ry'umuntu, yarandiye ruranduma neza. Kandi igiye kubaza barabati ibintu bibaho, shobuja ni wakoze icyaha, wewe wari umugara kuri ujya kuyobora umuntu wakuyoboraga. No, it can't work, kuko psychological ntabwo bishobora gukunda ntabwo bibaho. Ntabwo ushobora kuvuga umuntu, for example, nabane for cabinet minister ukangira secretary d'etat in the same ministry, wawunda kangira ibyo nuvuga ngo nkwaye akazi kugira ngo ubone icyo urya, ubundi bafite umugayo ntacyo mbashoboye, mba niwo kuri mase ya head of state cyangwa icyo bita the appointing authority. Mba niwe ni adamase kugira ngo mbone icyo urya mbeho. No, ntabwo meritinga ku kazi. Ubundi hierarchy ifite ikorwa, inzego zifite uko zigenda zikorwa, kereka ari kudeta. Ariko hari ibintu bisanzwe biriho, umuntu agenda ava ku rwego ajya ku rundi. Tuvuge umuntu naba yari nibura yayoboraga nibura province, akaza akayobora igihugu, birumvikana. Ndibire ko ibyo ariko babikora. Ariko babikoze kuriya, ninde wabikoze the first place? Ese n'itorero bwaryo, kuko itorero cyangwa idini for that matter rigomba kuba rifite internal organisms, the internal organization yabo imbere, uko bakora mabwiriza, uko babikora. Ibyo twabyemeye uko amadini ariko akora. Nabo baba barabikoze batyo, bagashaka umuntu bakamuvana ahantu wari usanzwe azi, afite uraribonye. Icyo ni cyiza tucyumve. Uraribonye baramataringa mu kintu nka kiriya, n'amaturite n'imyaka umuntu amaze, noneho bakabireba ko ni qualification zikomeye, noneho bakareba n'imyitwarire y'uwo muntu. Aribo babyikoreye ubwabo, n'umuntu bakamutora bakamushyiraho. Ndibwira yuko katurebe nka papa, wereka tuvuge Kiliziya Gatolika, sibyo? Warabona so umupadiri se yazaka agaca kuri kubasenyera, agaca kuri ba cardinal akaba papa? Ntibishoboka rwose, kereka hari indi force imushyizeho. Hari indi force imushyizeho byakunda, ariko ntibyakunda kubera ko n'abandi barasanzwe ko ibintu bazi ko ibintu bikora ntibabyemera. Ari naho ikibazo kiri muri ADPR ubu ngubu, nuko ibintu buryo byakozwe ntibabyemera, kandi ntiberura ngo bavuge bati nje ntabwo ndumva bakabibatwara RGB mu nkiko. RGB yivanze mu mikorere, nabo barareba uriya mugabo baramushyiraho, wenda hari umuntu wamubwira ati genda ubikore, utabikora ndagufunga. Wahebirwa n'iki se? Bakabwiraho muri RGB je nayibaza. RGB ubundi twarabajije turavuga ko RGB ishinzwe iki? Si imiyoborere myiza, siko babyita? Ni imiyoborere myiza na donc nazira nandima
n'amakoperative na ziriya kampani za NGO. Donc ho bavuga imiyoborere myiza muri makeya niyo urwego rukurikirana amadini ruri mu rukurikirana amadini n'indi yonyine cyangwa n'izindi NGOs. Yes. Ariko amadini ni rwo rwego nyine duta twisangamo bavuze amadini. Amadini n'amatorero uko babyita. None uvuga ngo niwe washinzwe imiyoborere myiza muri byo. Nase urumva ubuse baba batarataye inshingano ubuse kandi barazanye kaduruvayo. Icyo tuvuga twebwe mpamya ko ibyo bakoze byari byo nka ufata urugero nko kuri Rayon Sport n'indi miryango itandukanye. Iyo habaye ikibazo bo beguza abayobozi bariho bagashyiraho abandi mu gihe gitoya cyo kugira ngo babe bakemura ibyo bibazo biriho. Icyaje kuba ikibazo rero mpamya kuri bamwe atari kuri bose. Ni kuri bamwe nkuko mubona ko hari aba bayobozi bashyizeho mu nzibacyuho. Ngewe ntabwo nshaka ko twinjira muri icyo kibazo cyavuzweho cyane cyavugwaho. Barabitunganije bashyiraho amategeko mashya n'ibindi bintu byinshi, ariko kubera hari ibyo twita ibyabaye bitari byitezwe, urugero nko guhindura amategeko ni byinshi nyine no kuba babyita kuvugurura amategeko no kuvugurura imiyoborere, kuko byari mu nshingano RGB yahaye aba bayobozi. Ibyo bisa nkaho byahuriyemo bibi ikibazo gikomeye kuri abo bantu bamwe ngo babirukanye bibi ikibazo nawe uzi bagiye bakugeza. Anyway, nase n'iby'imipira niyo bashize kubireba n'amakipe rwose iyo yagize ikibazo nuvuga ngo niwe nabo niwe babikurikirana abari RGB. Yego. Ariko jewe ubundi icyo bagomba kureba no gufata kategori ibintu byose ukabishyira muri kategori imwe ntabwo ari byo. Ntabwo bafata tipe y'umupira Rayon Sport cyangwa whatever ukageranya n'itorero. Itorero n'urwego ruhaditse cyane muri society kuko rujyanye rufite ukuntu rugomba kuba runa independent. The church should be independent of state. Nkuko itorero ritakwinjira mu bya politiki niko na leta itakwiye kwinjira mu by'iyobokamana, kuko biriya bintu bisaba ubuhanga bwihariye bwabyo. Ntabwo ari nk'umupira, ntabwo ari nk'intuza y'umupira cyangwa koperative. No, iki ni ikintu cyihariye kandi gifite urwego kigomba kureberwa. Kereka n'aba bareba bimwe bakabisuzugura bakabitera umupira, ibindi bakabifata ukwabyo. Kuko sinzi yuko nk'ubusa Kiliziya Gatolika bayinjiramo cyangwa Ayisilamu bayinjiramo bakabiha umurongo cyangwa nukureba insina ngufi. Umudiyakoni yaragurutse ejo bundi nawe aravuga ati ese batenze Gitwaza ngo bamukuye ku buyobozi. Sibyo aravuga ati ntabwo mubyemerewe, ahubwo hari amategeko itorero rigenderaho. Aribwo abo bantu bavuze se RGB n'umubyeyi wa bamwe arabatonesha n'abadatonesha. Yes. Bivuze ngo bo baravuze ngo bahise babicishuriza babigenza neza. Donc byavuzweho cyane cyo twakubazaga muri makeya ni ku ntambara zimaze iminsi zivugwa muri ADPR, bikaba byanarangiye mu ruhande navuga ko ari rwiza ko umuyobozi yimitswe. Kwa yimitswe n'intego nziza ko hari abarwanya ko yimikwa, ni byiza kuri bamwe cyangwa ku bandi. Wabibonye ute muri makeya iriya shusho urayibona ite nk'itorero ry'Imana? No, twebwe nk'itorero ry'Imana ntabwo habaho gutsinda kw'imbaraga, hagomba gutsinda ukuri. Bose n'ukuri kwatsinze. Iyo ukuri kwatsinze nibwo binezeza abantu. Ariko no hatsinze ikinyoma ntabwo abantu banezerwa. Nta nubwo bishobora kuba byavuga ngo ibyo bintu intambara irarangiye. Ikindi cya kabiri, biramutse ari ibintu byiza biri mu mategeko leta, kuko tuvuga ngo abantu nk'abantu bari the aggrieved badashoboye kuba Jesse nemereye ko n'abantu bajya mu nkiko, abantu b'Imana ahubwo bagenda bakiorganizinga bagashinga itorero rindi kandi biremewe. Paulo yaravuze ngo ibice simbyemera, ariko mbyemeraho hato kugira ngo abagaragara yuko bari bukuri bagaragarira ukwabo. Yes. Nawe bivuze ngo ntabwo turi bajya kubaho ubuzima gatozi no kubemera yuko mukora ukaba disorganizinga, then it is bad. Kuko ziriya nsengero ibiki byose byubatswe n'abantu, kandi bari abantu batanze amafaranga yabo, kandi abo bantu ntabwo bahawe agaciro. Tuvuge nk'abantu bataza amafaranga muri Dave
ya hoteli yabo Dove cyangwa Dove muri cyongereza ni Dove bariya bataze amafaranga muri Dove cyangwa Dove bariya abantu ubu barumva bimeze bite umuntu yatanze ibye azi ngo arakorera Imana orove sade nasanze ibintu biraboko y'abambuzi uwo muntu se ntumuciye intege nese ejo azakomeza akore ikintu nka kiriya none pasi reka tugaruke gatoya wari kudusomera ku mabwiriza cyangwa se amategeko agenga uyu muntu uba umwepiskopi cyangwa se umushumba mukuru cyangwa se bishop tugarutse ku kintu cyitwa kuba umunyarukoni ubundi jambo kuba umunyarukoni urukoni ni iki no iyo turebye mu cyongereza kugira ngo tubyumve neza no striker umuntu w'inkubaganya cyangwa umuntu ushobora kuba ari n'umurwanyi cyangwa ushobora kuba wakora ikintu kidasobanutse aha none nibyo nari nkubajije nawaza ngo ese iki kintu uyu muyobozi yakoze mu bintu dusanzwe tuzi nge n'ubwa mbere nabyumvise urabitubwira kuko urumva uri n'umuntu ukuze no mu myaka ndetse no mu bintu birebana n'imyemerere y'amadini gufata umuntu ukamwambura inshingano ari umuntu unakuruta no mu myaka kandi yaragutanze mu itorero ari n'igihe usanga yaravunitse muri iryo dini ari wowe waritangije ukamwambura yari umushumba w'akarere cyangwa se umushumba w'ururembo ukamwambura iyo nshingano wenda tuvuge ngo ako ni akazi yari yahawe uramuhananuye ufashe noneho n'atitire igendanye n'umuhamagaro we pasitoro uravuga ati nta n'ubwo uzongera kwitwa pasitoro ahubwo urasubira mu bakirisitu wicare hariya icyakoza urumva Fabrice hari ikintu adufasha ati hari igihe umuntu ashaka kwigisha akaba yabisaba ariko uraho nzi ngewe bamwe bagiye bigisha bagenda bababuza kongera aba bayobozi babo bavuga ati muzongeye kuba umwanya ngo bigishe ariko se kankubaze ubundi kukinsaba saba kwigisha kubera iki urumva ni ikibazo aho ni no sabe na wa wundi wajya gusaba ibyo nagasuzuguro ni ukuvuga ngo ibyo bintu ni ukwica ibintu neza umuntu akabishwanya gusa tuvugisha urumva rero yashingano niyo tugezemo ako kantu ngo aba atari umunyarukoni ubwo ikintu yakoze aracyari muri ya nshingano yo kuba umwepiskopi niba hajemo uru rukoni yatangiye kurugira uvuze ko aba yakoze ibintu bidasobanutse ari umuntu wenda w'umurwanyi ugira amahane biki none ibyo yakoze urumva ari muri uwo muhamagaro batweretse Pawulo ariko jewe ndashaka kugira ngo uriya mugabo exonerating that guy is a victim ngenda fata ko ari victime ari yafashwe bugwate n'izindi mbaraga z'umwijima utabona ntabwo ni nk'igikoresho nyine ko bifata kugira ngo mutindeho rero nabamuhemukira ndashaka kugira ngo tumufate yuko uriya muntu akwiriye gusengerwa nigeze no kubivuga ngira ngo ahandi simbizi afashwe kuko nawe kubwe mu nyurabwengeye biriya bintu ntiyabikora nk'umuntu ntabwo mbyemera ashobora kuba aroze baramuroze ari possessed cyangwa ashobora kuba afashwe bugwate ahatirwa gukora ibintu hari izindi mbaraga ziri zimubwira kora ibi niyo mpamvu navugaga ngo RGB kuba yarakoze kiriya kintu niyo ifite iryo banga igomba rero gukurikirana ikaba ari igasaba gushyira ibintu mu murongo mbere y'uko haba ikindi kibi kirenze nigeze kubabwira nti ibintu by'Imana nta muntu ubijyamo kuko Imana ireba itorero ryayo nubwo rero tufata nk'idini ko niko tubibona ariko kuba cyitirirwa Imana kandi harimo n'abantu bamwe ku giti cyabo ko itorero ryavutse ari rya Pentecote ryabyawe n'umwuka rwose ryarize burya riba ari itorero rikomeye rishingiye ku rufatiro rw'ukuri ntabwo rero twashobora kubikinisha haba harimo bamwe uko ryavutse ari ubutumwa bwiza ryabyawe n'ubutumwa bwiza ntabwo ryaje ari ibintu umuntu azaga agashyiraho ngo ni idini rishya rije ni abantu babwirizaga umuntu akarijyamo ari uko yihaniye siko bimeze ibyo rero iyo legacy dukurikira Imana irayireba noneho rero umuntu yiriho ubu ngubu ntabwo ryaje nk'amadini nk'uko Gatolika yaje hari amadini y'abanyaburayi bazanye kudukoroneza bariya baje bavuga ubutumwa bavuza ingoma umuntu akajya hariya akavuza akagomba abantu bakamwumva bakaramuseka umuntu umwe babiri batatu bakizera bakihana binyuze mu kwihana kuko iyo niyo nzira n'ubundi yemewe dukurikije Bibiliya aha ngaho rero njye nakubwira nti RGB bakwitonda none pase
ubundi byigeze bibaho ko umuntu yari pasitoro watangije nk'uwo murimo tweretse wavugije akagoma akajya mu misozi akaririmba abantu 2-3 bakihana ejo agasengerwa kuba pasitoro nyuma yaho hakaza umwana yabwirije ubutumwa bwiza azamuwe n'izindi mbaraga yangiza akamwambura ya nshingano akanamwambura titire byigeze bibaho mu madini yose ku isi ntabwo bibaho titire wahawe uyiva mujya muri retirement cyangwa se ukirukanwa kuko wakoze amakosa mu gihe nta kintu uregwa nk'uko mwabivuze ngira ngo sinzi umuntu arakomeza agakora akazi ke akagera muri akagera mu busaza sibyo iyo umuntu ageze mu busaza akavanwa yuko akuze basi ni byiza ko jewe ngira nko muri 2010 na kangahe 2022 nko muri 2019 2018 hari indi move yakozwe yo kuvana abasaza barabirukana bashyiramo abasore nabo byakuruye ikibazo abantu bakagenda bijujuta abantu bakabaha pension y'imburagihe babakuramo barashaka amaraso mashya wabikoraga nawe nanone mbaza ninde noneho n'abandi nababikoraga nawe ukora nibi biyo gushakira ibintu abantu cyo bagenda bakihirura abantu kare umuntu nkuriye bakamujya inyuma oya uriya n'umuntu n'umwana wabo bazamwegereye abantu bamuganirize buhoro buhoro subwo ni bandi bamuganiriza kandi ari ubakuriye bose ubu urumva hari washobora kumwegera kandi n'abandi yarabambuye umwanya wo kuba bamwegera yari bruto nyine ntafite icyo bashobora kubabwira buryo iyo umuntu afite ubwigenge bw'ibitekerezo abamuganira arabakira kuko afite icyo kubabwira ubuse babwire ngo iki ubuse babwira ati ndi igikoresho okay bazi ntabwo ndashaka ko tuza kugaruka kuri Kiliziya Gatolika n'umushumba wayo mukuru Papa Francis ndetse n'uriya mushumba wa Anglikani ku rwego rw'isi kuri uruzinduko bafite rwo kuza muri Kongo ndetse no muri Sudan ni y'amajyepfo. Yes. Tugaruke gatoya ubundi kubera iki arwaniye cyangwa se ashatse kuba musengera ku bishop yari pastor yari representant egal hagarariye dini rya ADPR navuga ku rwego rw'isi ko numva ni Burayi hari urembo rwabo na Uganda rwaro hariko bisa nkaho byapfapfanye hanyuma ntabwo byari bimuhagije ese ni izihe nyungu zo kuba bishop nk'umuntu nkawe waduha ADPR ntabwo kiri association ngo babivugaga ntabwo bikiri amasociation barabanje barabihindura noneho kibidini kibi ikintu kimwe iboreho n'abacyarabaye ikintu kimwe bivuze ko ya masosiyasiyo bone yarigingaga ariko agahurira hamwe noneho ubu ngubu bibaye ikintu kimwe nawe bibaye ikintu kimwe rero bagomba gushyiraho umuyobozi w'ikirenga nyine uzamera atyo ariko nkavuga ngo nawe ari ufite titire wenyine mu itorero ryose noneho bizashoboka se bite kuko ubundi twaguye nk'urugero mu matorero ya Giprotestante na Gatolika icyo twita diocese iyoborwa na bishop abo ba bishop rero nibo bicara bagatora uwo bita aci bishop cyangwa bishop mukuru none abangaba ntabwo bafite za diocese ntibazifite bafite za paruwasi iyoborwa n'abashumba basanzwe kandi bose wa mbere usengera aha bari ku level rumwe ubwo rero niba bikora batyo akaba bishop ntabwo ushobora kuba bishop uyobora igihugu cyose uyobokamana byakunda se kandi hari ama diocese ziri ku isi ziri mu gihugu hose zigomba kuba ziho zikayoborwa ba bishops kandi bigafasha kugira ngo nibazaba bagukuyeho cyangwa ushatse kuvaho hazare uzakurikiraho zava muri babandi ba bishops babandi nyine mu Kinyarwanda ngo abasenyeri bari abasenyeri bakura kuko ubwo byabaye idini byarangiye ntabwo kiri itorero ni ikintu cy'idini cyo organize gifite inzego zacyo kiraba abatwakita ikidini cy'umwuka simbizi cyangwa cy'imyuka pastor baza ADPR yemera nubwo geraho kagira ariko nakumvise ADPR yemeraho nyemera nkurikije rega twe turaba Pentecote kandi ngo turaba Pentecote tugomba gushyira mu gaciro niyo mpamvu iyo umuntu iri umuntu umusesenguzi nawe ugira ubwenge mu byo uvuga kandi nibyo wemera je nemera ko ADPR iri yavutse muri movement ya Pentecostal movement
yabayeho mu itangira ry'ikinyejana cya 20. ubwo ubutumwa bwiza bw'imbaraga bwabwirizwaga uhereye muri Azusa muri Amerika California bugakwira isi yose, ubutumwa bwo kwihana no kubabarirwa ibyaha mu izina rya Yesu Kristo nk'uko yadutegetse, kugira ngo abantu bahabwe umwuka w'Imana no kongera gusenga, kugira ngo umwuka w'Imana yongere akorere mu bantu b'Imana, akora imirimo ya Kristo ko byariho mu kinyejana cya mbere. Ibyo rero ndabyemera ko na ADPR yavutse muri ubwo buryo. Nubwo yavutse gihe cyo navuze nuko ADPR nyuma y'imyaka myinshi, kubera abantu ko bagenda bakura, yaje kwijibwamo n'imyuka kandi babimenye. Umwuka wa Nyabingi wijiyemo barawakira bakata umwuka wera, umwuka wa Ryangombe, umwuka wa Nyabirungu, wa Biheko, umwuka w'abarungi n'abarangi uje wibaze kwijiramo byose babyitira kimwe. None yabanze kukora ihangane gato guce mu ijambo. Kubera iki ugaragaza ko iyo myuka yinjiyemo ntiwumve ko n'umwuka wera kirimo? Oya, ntabwo byabangikana. Ntabwo byabangikana. Niki wagaragaza mu buryo bugaragara yuko umwuka wera yagiye, iyo myuka ikaza, byari byatewe niki cyabiteye kuba umwuka yagenda akaza iyo myuka? No, iyo abantu batangiye gukonja rwa rufatiro bakagenda baruvaho rw'umwuka wera w'Imana, Satani abahuma amaso, hagatangira kuza abantu bamwishakira ndabo. Bakonjeshwa n'iki rero? Bakonjeshwa n'imiyoborere mibi. Katurebe nk'uko ibintu byagiye bitangira. Ngewe ADPR nkiyibona, bwa mbere nkiyibona nasanze irimo akajagari ka politike. Hari abantu bayifashe, harimo ibice by'amoko, abitwa ba Munonoka, abitwa ba Sezerabo Kibibuka bwabo, wenda uri umwana w'ejo, hari abitwa ba Munonoka n'abasanze, abitwa ba Kayihura, ariko ibintu biri mu amoko biranantangaza. Toro ry'umwuka kuza mu amoko n'ibiki, ariko ibyo ibintu byari bisanzwe muri politike y'abanyarwanda, yari maze imyaka myinshi yaratangiye y'umwiryane. Iyo politike irakururuka iza no mu itorero. Naje abanyarwanda dufite ikibazo gikomeye cyane ntabwo cyari cyaboneka ahandi hose. Niyo mpamvu iyobokamana ryacu rigira akamaro gake. Noneho nibyo bimaze kumera rityo, urumva iyo torero ryatangiye kureba umuntu mwene so ntumurebe yuko usangiye ubwami bw'Imana, ahubwo utangiye kumureba noneho nk'igikoko ko mudahuje ubwo. Uko yagira kose nubwo yaguhongera ntabwo amenye ko ari umuntu. Ibyo rero bitangiye kuba ikibazo. Ubwo niko gukonja kwari. Oya, gupfa kwa kwatangiye. Hakaza n'abahanuzi, wicaye ku ntebe barashaka abahanuzi kuko barahanura abantu benshi bakaza, atangiye gushaka amafaranga, arashaka indamu. Abapfumu rero batangira kuza bati n'abahanuzi. Ubwo umwuka atangiye kwimuka akaza abapfumu. Umwuka w'igipfumu se n'uw'Imana? Ntabwo ari uw'Imana. Ariko jewe ibyo se ndarenga maso nkareba hahandi cyagiye akagomba kavuga ku musozi. Icyo nicyo mpagaciro. Ibiriho ubu rero ni umuvuyo, ahubwo hakeneye reforms, nizo twavugaga, sari zo guhindura abayobozi, ahubwo zigaruka ku ijambo ry'Imana. Impinduka subona bishoboka ubundi byashoboka ko harimo muri abantu bakuru bumiwe bibaza bati ibintu birimo n'ibiki ko atari ko twabibonye. Njye mvugana nabo, Pastor azajya kuba muri ADPR maze kumwumva kandi azaba umuyoboke wa ADPR. Yera umuyoboke wa Kristo, erega aho najya hose nubwo najya aho najya hose mbicaye navuga ibyo Yesu yavuze, bantega amatwi n'amabonye bene data. Genda kwereka yuko ntabwo busa nafata Gatolika n'urugero cyangwa Anglikani nkageranya na ADPR. No, ntabwo byakunda. Kubera iki? Kubera originality, inkomoko. Bari bakomotse ku Kagoma kivuga butumwa k'abantu kwihana no kubabarirwa ibyaha. Abandi baje ari abamisiyoneri baza bavuga amadini y'iwabo tujya mu muco wabo. Biratandukanye cyane. Hanyuma wenda twihuse, nakumvise amaherezo tuzakubona uyu kuyobora muri ADPR. Twihuse akantu kanyuma ugiye utatubwiyeho naka ngaka. Ni izihe nyungu ziri mu kuba bishop? Ni inyungu ziri political. Ni ukuvuga bishop nakubwiye ko mw'iyobokamana birahari. Murashobora kuba bishop. Bishop rero nkuko tubyumvise turebye uko bikorwa, iyo ari itorero nka ririya rya ADPR national wide rikwiriye mu gihugu cyose, rigomba no gutangira gushyira ibyo diocese. Iyo diocese rero yamara kubaho ikaba ariyo ikayoborwa n'aba bishops. Ubundi irahari iyi ngiyi ururembo rwa Kigali nyine hariya mu Gakinjiro Nyarugenge. Ururembo iyo se niki? Iyo nyine niyo nyine ni diocese se.
oya nahariya nabo ni paruwasi. aya ni icyicaro cy'ururembo rw'umujyi wa Kigali, ururembo rw'umujyi wa Kigali nyine. iyo rero bagomba kubihindura bakaba dayoseze kubekwa na ba bishops. uyu nguyu akaba bishop mukuru. naho ngubu ari bishop wenyine bari hasi yese bamuyobora bati bajya bavugana nawe mu buhe buryo. uguruva ngo akantu ushaka kumbwira nako nukuvuga ngo urwego agiyeho abari hasi ye nta burenganzira bafite bwo kwicara ngo baganire. none se baganira bate nawe ko ari nka papa muri bo? ntabona papa aratorwa iyo yapfuye. abangaba none n'ugutegereza yazapfira. none yavaho ate? si icyo base bakomeza guca ku ruhande kandi icyo ushaka kumenya ni ukuvuga ngo ni ikintu cye. abari hasi ye nyine bari hasi ye. buriya nta sinzi yuko yajyana inama nabo ko ntabwo ari urwego rwe. we ni bishop, abandi ni abantu bari hasi. njye nkavuga rero abaye bishop kandi akayobora igihugu cyose nabwo ntibikunda, titire ntibikunda nkurikije amadini ya agomba kuba bishop, agomba kuba bishop. Akagira abandi ba bishops bari munsi ye, ba bishops muri Anglikani, ba bishops na ba kanuni nibo batora umuntu kugira ngo azabe iki, azabe bishop mukuru kuri abandi. birashoboka ko yaba wenda ari mpamvu bamusengeye kugira ngo ejo nawe ahite yimika abandi none waba umuyobozi wabo mukuru. wenda ubwo bazabikora, niba bikora batiyene bazabashize ibintu mu buryo. ariko urumva nashyiraho azagenda ashyiraho nyine amashuti ye n'ibiki byose bizaba bipfuye nyine bizakomeza gupfa. ko nk'ubu ngubu nka musenyeri Rwaje Archbishop wa Anglikani yavuye muri bagenzi be, ntabwo ari batoye ngo bashyireho, ni abantu bamutoye, ahubwo bari bamutoye nibo bamukize nyakubahwa tuguhaye inkoni y'ubutware utuyobore. akandi agaha agaciro abamuyoboye, ntajya kuva hafite azatora n'abandi. mbere ye hariho Coline, nuko bagenda bakora. ubwo niko mbitekereza. ariko abadusha kubimenya nabo bavuga bati yaba turabeshye ahubwo dukore dutya, cyangwa se uribeshye kuko kubeshya n'umuntu wagambiriye kuvuga ikintu kitari cyo. reka tujye noneho kuri uyu mushumba papa ndetse n'umuyobozi mukuru wa Anglikani. turaza gusoza twereka ingaruka zishobora kubaho cyangwa zigiye gukurikiraho muri iri dini rya ADEPR kuba uyu muntu yabaye bishop kandi nta wundi muntu nibuza bishop nka uhari. none pase tumaze iminsi turi kumva uburyo papa agiye kuza muri Kongo, ko twumva ko azazana n'umushumba mukuru w'itorero rya Anglikani ku rwego rw'isi. tuzi ko Anglikani ni abaprotestani, Anglikani n'abaprotestani b'abongereza. ko numva bunze ubumwe na Katolike kandi tuzi ko abo bavuye biyomoye muri Katolike. ubwo bumwe bunze ubwo n'ubushatse kuvuga iki kugeza ubwo bagiye gutemberana cyangwa kujya gusura ahandi hantu? iyi ni process y'igihe kirekire yatangiye mu 1948 ubwo hashyirwaga icyo bita the World Council of Churches, icyo bita ecumenistic movement. Ecumenistic movement yashyizweho kugira ngo ihuze amatorero cyane cyane ya Protestant, ari Gatolika nayo yari irimo nk'indorerezi. amatorero ya Protestant rero ko yagiye akura yagendaga yinjirwamo n'imikorere y'abafrimaso n'abajesuiti. ibyo rero byaje gusohozwa ejo bundi cyamagana mu 2017 ubwo ku mugaragaro ubu Protestant bwatangiwe na Luteri. abaruteri ubwe bahamagara Papa Francis kumwakira, bamuha ikaze rikomeye mu Burayi, bamubwira ko mu by'ukuri ibyo bapfaga byarangiye, bakwiriye kuba umwe. ibyo byabayeho. hari n'umwe mu ba pasiteri wita Copeland, abapasiteri bakomeye bo muri Amerika. muri Amerika burya hari abapasiteri bakomeye ugasanga afite ibyo bita mega churches, ari ufite amafaranga ari ishyano kandi azwi mu bantu bose mu bitone ba amatorero yitiriwe evangelique. nawe arimo, nawe yagemuye amatorero abe rwose arababwira ati ajya kwa papa bavugana kuri satellite bya kibingi byaje bya kijyambere, ati rwose turaje abana bawe twakira. papa arabakira ati rwose n'ubundi mwari mwaribeshye bana banje. byarabaye. ubu rero ubwo baho bigeze ahubwo harashyirwa mu bikorwa baramutwe baratugaragariza ibyabaye, nta kibazo kigihari. icyitonderwa hariya muri Kongo icyo cyicaro gikuru cy'abajesuiti muri Afurika. muri Kongo niho bari. icyicaro gikuru muri Afurika cy'abajesuiti kiri muri Kongo. icyicaro gikuru cyo gukora kwa kidayimoni kw'imyuka ikomeye cyane gukomoka muri Kiliziya Gatolika kuri mu Rwanda. niyo mpamvu rero dufite Bikira Mariya hano, dufite muri Afurika hano, tukagira na Yezu Nyirimpuhwe,
muri Afurika niho hari igishushanyo cye gikomeye kuruta ibindi byose. hakaba icyiciro gikuru cy'abajesuiti yari muri Kongo. Ni muri Kongo. none ubwo ushatse kutubwira ko papa azaza ari baje gusura? Azabaje kuko nani umujesuiti yazabaje kubasura muri gahunda utamenya barimo. None bashaka iki? none ni izihe ngaruka ubona ishobora kuba papa ageze muri Kongo, nziza cyangwa imbi? Ikiza si cyava he, ni ukuvuga ngo ni kibi buri kibi ntabwo twe tukibona mu buryo ikibi cyo mu mwuka ntabwo tukibona. Burya abantu cyo bita ikibi ni icyaje cyica umuntu kigaragara nk'intambara nk'izo nk'ibiki, ariko icyica ubugingo se wakimenya udafite amaso y'umwuka. Twe tukirebera kuvuga ngo ese ubwo bije bikamera kuriya, kandi twaba tuzi ko hari gahunda ikomeye cyane yo gushyiraho idini rimwe ku isi. Burya ishobora kuba na strategy yo kubavuye hariya bamwe bazanye muri Afurika y'Epfo cyangwa Sudani y'Epfo. Yes, uriya papa yigeze no guhamagara bariya barwana abasoma n'ibirenge. Sizi rwose urukundo abakunze ari n'abagatulika bakomeye cyane. Papa Francis buriya yarapfukamye abasoma ibirenge bariya bo muri Afurika y'Epfo bariya muri South Sudan. yarapfukamye abasoma ibirenge. Papa arapfukama ko asoma n'igitakazi. Erega arakomeye. Ndabizi ngo ahageze asoma igitaka. Yasomye ibirenge byabo. Umupfakazi wa Garanga witwa Rebeka aramusoma, asoma uriya witwa Dr. Machar Riek Machar urwanya leta n'uriya perezida nyine Salvatore Kiir n'amusoma ibirenge. Ibintu nk'ibyo byarabaye. ubwo ushatse kutubwira ngo ingaruka zishobora kubaho nta nziza zihari n'imbi ariko zitagaragara mu ruhande rw'umubiri. Oya ni twebwe tubyita yuko ari ibintu bibi mu rwego rw'umwuka, kandi bijyanye mu rwego rw'umwuka byica ubugingo, sibyo se? Aho twakabaye twe tuvuga abaprotestante bakwiriye kuba aribo bigarura isi bakavuga ubutumwa bwiza bw'ubwami. Ariyo mpamvu ujya mpfa ngira ngo iyo ndwara n'andi madini nk'abadivantiste n'abaki bose, ko ngiye mvuga yuko abadivantiste n'abayehova n'abandi nk'abo bagiye baje bagamije kurogoya umugambi w'umwuka wera wo guhindura ibintu muri Protestant Church Movement mu Protestante, kugira ngo bugere ku rwego rushimishije rwo kugira ngo ruhindure ibintu. Bazana imyizerere idahwitse. None imyigisha bariya bankora nabi cyane. Ubundi hari ikindi gihe papa yigeze asohokana n'umuyobozi w'abaprotestant. Ntabwo yigeze bibaho mu myaka 500 Protestante bamaze. Ni ukuvuga ngo n'ubwa mbere bibayeho. Njyewe byonzi nyuma y'icyonzi nibwo bibaye, kuko erega biro bintu erega n'ubu ntibadaramukanyaga usibye no kugendana, bari bahanganye rwose ntabwo bumvikanaga. Noneho ngaho tubwire n'icyo ubona kirisha inyuma yo kuba bunze ubumwe bugeza ngaha kugeza ubwo batangiye gusohokana aho agiye n'undi bakajyana. Ndakubwiye ntabwo nzi gahunda bafite kuko si n'amanama yabo, ariko nkurikije ibyo nzi biri ku isi nkubwiye gahunda yabayeho uhereye mu cya 1948. Nkubwiye uburyo yasohoje byose ubwo yagize ku ntego ubwo mu cya 2017 byabaye yuko Apollos ubu ngubu biyuze na Gatolika. Ubu ngubu niki kiriho uyu mwaka uyu 2022 ubu Kristo n'Ubuyisilamu n'Abayuda cyangwa Abayahudi bamaze gushyiraho icyo bita ngo umuryango wa Aburahamu. Uwo muryango wa Aburahamu bawushakiye n'ikicaro i Doha muri Emirates Zunze Ubumwe z'Abarabu za Dubai, mbese nicyo cy'Abanyarwanda babyumva neza. Icyo hari ikirwa gihari bahashize ibyo byicaro byabo bantu. Kuba barahisemo no kubishyira mu gihugu cy'Abayisilamu ikibazo gikomeye cyane, kuko Aburahamu tumenyera kuri Kristo, ntabwo tumenyera ku bana kwa Ismaili bande bose abyaye. Kuba biri hano kabaro ni bashaka no muri ubwo buryo bw'ubumwe kugira ngo bemeranye. Abasilamu barazanye kondisiyo bati naba dukorera Imana imwe, ntabwo twemera yuko nanone hari izindi mana ya kabiri. Kuvuga Yesu Kristo ukabishyira kuri rwego rw'Imana ni ukuvuga yuko icyo gihe ubugize ute Imana ubibangikanyije. Ibyo ngibyo barabyemeye yuko bikwiriye kuvaho. Ariko pazi twagiye tugaruka cyane aho ukunda kugaruka ku ijambo idini rimwe, iyobokamana rimwe cyangwa wagiye ukunda kuvuga bagiye kujyaho idini rimwe igishushanyo kimwe, idini rimwe igishushanyo kimwe. Ariko
kigiye ndibuka nigeze kukikubazaho ibirebana na ecumenism, ubumwe bw'amadini. Nkumva usa nkaho ugaragaza ko byarangiye hari bidahari, ariko dukurikije ibintu turi kubona ndabona ahubwo ubumwe bw'amadini uyu munsi buhari ku madini yose yariyunze yiyunga kuri Kiliziya Gatolika ku buryo bafitanye ubumwe. Kuko niba umuyobozi mukuru w'itorero rya Anglikani ku rwego rw'isi atangiye kugirana uruzinduko na Papa Francis bagendana ahantu hose, tukaba turi kubona aya madini yose nayo twaherewe ADP n'ibindi ubona bafitanye ubumwe na leta ku buryo kandi ayo madini yo hejuru za Katolika ndetse n'ibindi ubona ari nk'abanyapolitiki, ubona rwose muri leta bakoramo. Ese ntabwo yari ya ecumenism tubona bwamwe bw'amadini birimo biraba? None se sicyo se nakubwiye, genda nakubwiye ecumenism yari igamije iki? Intego yo no kugira ngo habeho ubumwe bw'amadini, banga amadini yemeranye, ye guhangana ahubwo abane mu mahoro, kandi buri muntu yemere mugenzi we. Ibyo rero ubwabyo biba bipfuye, biba bihabanye na rya hame rya Paulo yavuze mu Bakorinto ba mbere igice cya 11 murongo wa 19. Reka tusome kuva ku murongo wa 17. Ariko ibyo ngiye kubategeka ubu simbibashimira, kuko amateraniro yanyu aho kubungura abatera gusubira inyuma. Hirya mbere iyo muteranye mu iteraniro numva yuko mwicamwe ibice, kandi ibyo ndabyemeraho hato, kuko nanone ibice bikwiriye kuba muri mwe ngo abemewe bagaragarizwe ukwabo. Ibice Paulo avuga ati mwirima ibice, kandi ibyo simbikunda, ariko kandi simbashimira, ariko kandi nanone ibice byemeraho hato kugira ngo abemewe bagaragarizwe ukwabo. Abemewe none niba tuvanye hiryo hame, abemewe tuzabakura he? Byose bigiye kuba akajagari, abaramye ibishushanyo, abafite ibingibi nibi, none uko bigiye kujya ku mugaragaro ko gahunda ihari ntabwo ari ecumenism ubu bihari. Ubu hari icyo bita interfaith movement. Interfaith movement nushaka gushyiraho idini rimwe cyangwa iyobokamana rimwe, noneho n'abapagane barimo, n'abahindu n'ababuda n'abaki, ubu ngubu barimo baradutwara buhoro, kandi abantu baragenda babyakira mu bitekerezo byabo, ntabwo bashobora kubihakana ngo bikunde. They can't. Mu mpamvu tuvuze nk'ibi ngibi bamwe batwumva ukundi, kuko ntabwo twakwihanganira kuvuga ukuri, kandi kuvuga ukuri utagushaka nawe afite uko ameze, arashaka siki nawe adashaka kubaza kuri icyo Bibiliya ivuga. Interfaith movement yigisha cyangwa ishimangira icyitwa the interfaith dialogue, bivuga abantu kujya inama, gushyira hamwe, kujya inama, kuganira, gushyira kuvuga ngo tuganire turebe ikibazo, kuko baravuga yuko ikibazo cy'isi ni ukubura amahoro. Kubura amahoro kuraterwa n'iki? N'intambara zinyuranye, hari za politike, kandi baravuga ati ikibazo cya politike twakiboneye umuti, dufite Loni. None hari akanama gakomeye Loni gashobora gufatira abantu ibyemezo. None twebwe nk'abanyamadini dukoze iki? Tugomba gushyiraho natwe ikintu kimwe. Icyo kintu kimwe nicyo bise United Religions Initiative, umuryango mpuzamadini. Gahunda yo gushyiraho idini rimwe yatangiye mu mwaka w'ibihumbi 2000. Uyu myaka 22 irashize, ishize hakozwe ikizi, ishize hari aho tugeze ko umuryango babanza gukora ibintu mu bice, nta bahanga babanje gukora ibintu mu maporoso. Kiliziya Gatolika arinduririze, birangiye aporoso na Gatolika bibaye kimwe, bibaye bamwe. None tufasha amadini atararimo, abayuda, abayahudi n'abasilamu nabo tugiye kuba kimwe. Kandi iyo bagiye kuba kimwe kubera kumvikana, hari ibyo bagenda buri bemera guhara. Tugiye guhara kwemera Kristo, kwemera ubumana bwa Kristo, tugomba kubuhara byo dukure tubemo. Kristo amanurwa be nk'intumwa nk'izindi, nka Muhammad n'abandi bose bagiye babaho nk'uko Islam ibyigisha. Ubwo rero tuzatukira abakristo se? Kristo tumwambuye ubutware bwe n'ubumana bwe, ubwo se ni Kristo ki? Tubaye nk'abayehova ko bemera ubumana bwa Kristo. Ni ukuvuga ngo rero ubwo bigiye kurangira amadini yose yabaye nka Katolika. Mweretse ko kujya mu dini rimwe rya Anglikani iriya mu majaruguru karere ka Burera, mbona neza imihango yose bakora ni nk'iyo muri Kiliziya Gatolika. Yes. Ndikanga
ya mihango yose muri Kiliziya Gatolika, usibye ko wenda nta gishushanyo cy'umubyeyi Bikira Mariya, ariko bunamira altare. Iyo bageze imbere ya Nyuza ngo ni agatuti barunama gutya mwambaye amakanzu yera. Nanjye nagiye kwigisha yora nayinyambika rwose, mageze ngiye gutambuka ahita nkurura gutya, kunamira nge byarananiye. Noneho rero mu gihe ntambutse numva isa kuri kanzu, ndebye mbona bagize barya, nanjye bita mbikora. Ugacoye ko kwaguye mu nyanga. Dore se ibyo bintu rero ukuntu amadini agira ibintu, wewe wambazaga iby'amadini, imihango n'imigenzo yayo n'amahame bikwambura ubukirisitu, bikakwambura umwuka w'Imana neza. Yes. Aho ngaho ngira ngo warabyiboneye. Umva narikanze ahubwo. Urumva jewe nari nirangije kwiyiza ari stage bari banjyanyemo. Ubwo rero yarangije njyayo ngiye kwigisha. Sinari nzi biva n'ibiki. Barankuriye nahindunama, ariko vuga burangije ibikikoze. Ku mutima ntariko, kuko umutima wanjye nta byari birimo, nta kundi. Noneho nitegereje mbona imihango yose bakora niyo muri Kiliziya Gatolika. Burya n'ibyiza nubwo nabikoze nyine ukaba Imana yireba umutima wawe, ariko hari icyo wize. Ubu ngubu nyine ubu ubona idini yuko riri dedire, rigira imihango n'imigenzo, kandi bagenda bayizana buhoro, kuko urabona idini icyo ribereye ribi rigenda rihindura buhoro buhoro, rigaruka mu bupagani, cyangwa rishyiraho ibintu bitajyanye na Bibiliya. Urugero avuge ku ibendera cy'Abangirikani. Abangirikani nabo bigeze gukora akantu gakomeye muri za Gahini kera, bavuga bubyutse bwa Gahini no babuzanye icyo gihe, kandi bukwira East Africa yose. Ariko kandi ko bitinda ibyo ngibyo, reka ahubwo tuvuge ngo bagenda bazana imihango. Nk'ubu ngubu batangiye bahinkona ubushumba abagore, kandi cyane babikoraga. Urumva itorero idini uko rigenda rikora rizirura ibintu byaziraga. None ubu inkoni batangiye abatinganyi barabemera ko bashumba. Uriya Desmond Tutu uherutse gupfa, ahangaha yaraje bamwakira nk'igitangaza, n'ubu yapfuye abantu bahara bati umukozi w'Imana arapfuye, ariko n'umuntu wari yaravuze ngo ijuru abatinganyi batazajyamo ntazarijyemo. N'umukobwa we yari pastori mu bariya abantu, bukeye mu mutinganyikazi. Baravuga bati rero ntabwo ari bukomeze kuba umutinganyi, kuko ntabwo iryo tegeko ntabwo twari ryemera. Barangije ariko bakomeza umurya Isa akomeza kumushyigikira n'umugore ko yumvaga byemeye, nubwo itegeko ritari ryahinduka. Kubo ikintu ni amategeko, bashobora kuba ibintu banabyemera bo ntacyo bitwaye, ariko bakavuga ati ntabwo twabifatira nk'itegeko ngo tubyemeze, kuko nabo bazi yuko bakora ikintu bahubutse rubanda rushobora kubatera amabuye. Erega ni nk'abafarisayo niko bakoraga, barebaga Yesu bakavuga ati ntabwo turi mufatira aha ngaha abantu badutera amabuye. So basanga ari ikibazo gikomeye cyane. None paze wenda mu gusoza, tumvise ko cyane azaza muri ibi bihugu birimo intambara. Ese papa afite butware ki bwo guhagarika intambara na za leta zarananiwe? No, papa ntabwo ashobora guhagarika intambara, ari muri system ahubwo ituma ibi byose tureba bikorwa. Birushaho gukorwa ahubwo cyane. Byo ntambara zose barazizi. Uzi ko burya Vatican ifite bank yihariye ishora amafaranga mu gukora indege zirwanye n'imizinga ikomeye. None za fighter jets mu bihugu byinshi bafite imigabane muri za companies zibikora. None wakabaje gukora iki niba ahubwo ibyo byose ari bibamo by'intambara? Erega kuba ukimwibazaho nk'umuntu wenda wakabaye akora ibintu byiza, nuko utari wenda ushobora kubibaza nk'umuntu wazi ibyazi, ariko urabizi neza yuko iyobokamana dusubiye inyuma ryaguye cya gihe cyo ubwami bwa Roma bwivangaga mu murimo w'Imana. Ubwami bwa Roma bumaze kwivanga mu murimo w'Imana, bwahaye umurongo paganisme, ubupagani bari bwo bukurikizwa. Nibyo byakomeye rero kugeza n'ubu, nibyo twarwanaga nabyo kugira ngo biveho bihagarare, ariko turimo ntabwo bikunze. Murabona aho ibintu bigana. None se paze wenda ni iki wabwira nk'abayoboke b'iri dini rya Kiliziya Gatolika, yaba bari Kongo bashobora kuba bumva Ikinyarwanda, babandi gisuhuza wenda bariyo
n'abandi abanyarwanda bamaze gukwira hose na za Sudani bariyo, bo bishimye cyane banezerewe ngo umushumba mukuru ngaraje, ngo umubyeyi wacu papa wacu araje, bakumva ahubwo kuba hakandagiye hari ikintu kigiye kubaho gikomeye, ni nka Yesu ukandagiye. Ubundi icyo tugiye tuvuze umwuka w'Imana, impamvu tuwukunda tukavuga ko umuntu udafite umwuka w'Imana ntabwo bafite Kristo, nta nubwo bari n'uwe, nibyo tubivugira. Iyo ufite umwuka w'Imana uhita ureba yuko imikorere y'amadini ipfuye, nta nubwo wanayabamo, kuko nta bugingo nta n'ikiza wazahakura. Nkavuga rero nabo ngabo babishima batyo, bariya basuhuza sizi yuko bari muri abo ngabo. Ariko nyamaze kugira abantu benshi bari muri iyo madini yose anyuranye, bambwira bati koko twari twarayobye ibyo wavuze, twabonye yuko ari byo. Abo rero navuga yuko ari abahamagawe n'Imana kugira ngo bajye mu kuri. Ko jewe sinavuganye nabo, nta mafaranga nabahaye, ntacyo navuze. Ntabwo rero kubashaka ngo babeshye kugira gusa ku karubanda, n'umwuka akaba ari basobanurira. Byumvikane ko rero kuki se bashobora kumva bati ibyo uvuze turumva yuko ari byo by'ukuri, nuko babwira ibyo biri muri Bibiliya, basoma bakabibona. Ubwo rero umwuka akarushaho kubahishurira ibirenze. Yewe navuze ko ngiye nta nicyo ndicyo, ngiye umuntu gusanzwe, umuntu usanzwe kandi mubi. Ariko umwuka w'Imana rero kandi ashobora gufasha umuntu akamuha ikintu cyiza. Ubwo ushatse kuvuga rero ko ibyo bishimamo abo bandi bakiriyo ntacyo bivuze. Oya, abo ngabo bari mu mwijima w'icura burindi rose, abandi bose ntujye bareba nyine iyo yaje. Njye nanjye nigeze kujya nirukanka inyuma ya Musenyeri aho nari ndi kera ngo umufate mu ntoki, nkasoma n'intoki n'impeta ye, erega ubujiji n'indwara. Mwibure kuyisoma wumva yuko ngiye nduhutse, nkagenda mbwira abantu Imana ingiriye neza. Musenyeri yagendaga ajya impeta, buriya muri Gatolika tugira nyine ibintu nk'ibyo. Musenyeri akagira impeta ngo umusomeho, kandi bari mu imodoka igenda, mwirukanka mukandagirana, ubundi uyisomye akavuga ati aho umugisha ndawutahanye. No mu Gipantekote birimo nabonye abameze nk'Imana yagutoranya mu bantu, ati wowe Imana ikuvuzeho icyo kumva, Imana irambonye, haguruka nkubwira ikikubwiye. Ariko kandi yakubwiye ngo zimbere, Imana harabona agiye gukamera, pasiteri itampamagara anjyana imbere ari mu buhanuzi, arambwira ati Imana impaguye amafaranga n'ibindi byinshi cyane byiza. Mu mufuka nari mfitemo 3, ndavuga ati ngomba kuyasiga. Ituro ry'ubuhanuzi rero nayo ni turufu yo kubona ko abantu ba involved nyine kimwe bakunda, kuko aho hantu hari Imana cyane. Yes, exactly. Ukoze ituro ry'umutambyi Fabrice yararitaze, se wavuye ritaze cyangwa warariri? Yarayasize, yes. Kuba ko bamuhanuriye, burusha no kugenza amaguru. Hanyuma kadusoze. Hanyuma icyanyuma niki wabwira abayoboke b'idini rya ADPR? Kuko benshi ibi bintu byarabahubanganyije cyane, haba kwimanurwa ry'aba bayobozi bagare turere n'indembo, ndetse no kuko gusengerwa k'uyu muyobozi ari gusengerwa kuba bishop bitarigize bibaho mu idini rya ADPR, ndetse n'andi matorero ya Gipantekote ari hano muri aka karere kacu, haba Burundi ndetse na Sepak, ari Pantekote y'u Burundi kabona Sepak yo muri Kongo. Nta bishop bagira, n'ubwa mbere ubwo ADPR niyo ya mbere mu Rwanda. Ariko abakristo harimo bamwe bahungabanye, harimo abandi nyine babibitse mu mutima, nabona bafite itoro rya Kristo nta mpamvu yo kurikoraho, tutavuga gatoyo ugasanga tugaragaye nabi. Ari niyo mpamvu uvuga ngo nta mwuka wera wakorana nabo. Niki wababwira kugira ngo batekane, bumve ko Imana iri kumwe nabo niba kuko bakijijwe? Buriya rero hari ibintu byinshi naheraho mvuga, ariko biragoye. Ijambere rye nabonye muri Pantekote nk'itorero cyane cyane kibabaza cyane, umwuka w'ubuyobe wajemo, nkuko nabivuze nahoze mbikubwira. Uwo ni cyane cyane umbabaza cyane ko niwe wica ubugingo. Ariko kandi nanone twe kwibagirwa ikintu cyitwa leadership, umutwe. Niba umutwe uri hejuru wakabaye winisiya nk'ibyo mvuga, wenda akareba ukuntu byashyirwa mu bikorwa kugira ngo itorero garuke ku rufatiro, bikaba bihumiye ku mirari, ni ikibazo. Noneho nagira inama cy'abo bantu, icyo nabagira ntibamenye ko ari ibihe by'imperuka, ntabwo barwana ibintu byoroshye, ahubwo habeho kuvuga ngo umuntu atangire kurengera ubugingo bwe, ashaka Imana mu buryo bwe, ashaka Imana mu buryo bwe,
ndetse habeho n'ubundi buryo bushya bwo gusurana mu matorero bashyiremo uburyo bwa mu madini burya abantu bagira ibintu by'imiryango gaturika igira bitangwa n'imiryango remezo abantu babyita ngo abaporoso bamwe babyita amatorero y'abarokore babyita ngo ni amaserire batagire bakora ubu buntu noneho bajye bashake babakozi b'Imana babagenderere babigisha ijambo ry'Imana rizima babandi nabo kunubwo bavuye ku pastor bakaba by'abyubahiro byaratakaye ariko bamenye ngo iby'ubuntu by'isi byatakaye ariko bashaka Imana uburyo bayikorera bajye basura abantu mu miryango abantu bajye bishyira hamwe bahamagara umuntu runaka nk'urugero ngiye gutanga urugero Imana imbabarire n'abambabarire niba bavuze izina rye ntabwo ari icyaha hari umukozi w'Imana witwa Zigira Inshuti inzi yuko bamwemera Michel ajya agenda abameze nkawe ntabwo ari wenyine birumvikanye nuko ari we wenda namvuze ariko hari n'abandi bagende babahamagare batumire bajye babasura kuko bishyize hamwe nk'abantu nk'ijana bagahurira ahantu mu rugo rw'umuntu cyangwa ahandi hantu yaza akabishaka ijambo ry'Imana bari bafite benshi muri ntuza muri ADP none nanjye bakoreshana bakantumira ariko ntacyo usibye yuko wantumira bamuca kuko yazanye igisitaza mu itorero ndabekunda yuko hakeneye amavugurura akomeye cyane y'umwuka we ya pasi turabashimiye cyane rero kubw'uyu mwanya muduhaye mwadufasha gusenga amazina yanjye yitwa Pastor Peter Musisi nk'uko wenda bazanyumva noneho nongere mbibutse abana umwigisha w'ijambo ry'Imana cyane cyane rijyanye n'ibihe by'imperuka cyane cyane ubuhanuzi ndetse nkaba nigisha n'ibyitwa systematized knowledge cyangwa ubumenyi nyabwo bw'ibibera mu isi y'umwijima abantu bakwiriye kumenya kugira ngo bibahe kumenya neza aho tugana hanyuma rero nkabona none nkunda umurimo wa Kristo kwigisha ijambo rya Kristo nyaryo byo twita gusubira ku butumwa bwiza ku rufatiro rw'ubutumwa bwiza nyakuri ibintu byo ndabikora ndetse zarushaho kwagura ibikorwa by'uwo murimo Imana ibishaka ubwo rero nk'aba bantu nababwira nkaba rero nshaka kubabwira ngo washaka kugira icyo ambaza yamara kuri telefone yanjye ariyo 0788 50 60 76 kandi rero nanone cyitonderwa iyo nomero yanjye niba no kuri WhatsApp nkabagira n'urubuga rwihariye rwa YouTube rwitwa Pastor Peter Musisi Official iyo ushaka kurwandika ujya muri YouTube ukandika PL cyangwa PR. Peter Musisi Official urarubona rero mpatanga inyigisho cyane cyane eshatu inyigisho ku ngingo eshatu zikomeye iya mbere ni ubuyobe mpuzamadini nk'ibi ngibi turimo dukora ubundi mu ndigisha ku byerekeye ubuyobe abayahudi bagize ntibamenye Kristo watumweho n'Imana hanyuma rero cya kabiri nkisha ku buhanuzi natangiye kwigisha ubuhanuzi igitabo cya Daniyeli n'iki kugeza ku byahishuwe n'ibindi bitabo birimo ubuhanuzi bw'Imana nyabwo ko abantu benshi basigaye barabibeye mu buhanuzi bw'abantu ku giti cyabo no tuzavuga ku buhanuzi bw'Imana ndabararetse rero muzaze nkongera nkigisha no ku byo bita systematized knowledge nanone mu cyigisho cyitwa isigushije ishyano aho nanone nerekana ubuyobe buhari n'ibikorwa birimo bikorwa mu ibanga ariko hagamijwe kugira ngo abantu bayobe rero nkabihuza n'ubuhanuzi bw'Imana ndabatumiye rero Imana ibaho umugisha ndumva gahunda yanjye ari iyo murakoze Imana ishobora byose kandi muremyi wacu nyiricyubahiro turagushimiye tugushimiye aka kanya tuvuze amagambo tuyavuze tutashaka amarangamutima ahubwo dushaka kugira ngo kuri kwawe kugaragare mu rukundo twiriye dashidikanya ko abazabyumva hari icyo bizabahwituraho bikanabakangura intore zawe rero uhamagariye ubwami bwawe ntabwo zikanguka zishaka ikindi ziba zahagizwa no kugira ngo zimenye ukuri ndakwingize kubw'umwuka wera uzakora umurimo wawe ukomeye wo kubahishurira kandi ibanze ryo kumenya n'ubwenge no guhishurirwa biri muri Bibiliya ndabasabira kugira ngo rero umwami wanjye bazagira ubushakashatsi ndetse n'abakozi bawe barahari watumye bafite ishyaka nk'iryo dufite ndetse no kuturusha umwami wanjye bazakora umurimo ukomeye ndetse duhurije hamwe imbaraga kugira ngo twamamaze ukuri uyaduhamwe kadukura mu mwijima w'icuraburindi nuko rero ushimwe kandi uhabwe icyubahiro tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu amen.
ya pastor reka tugushimire kubw'uyu mwanya uduhaye kandi dushimira n'abandi mwese mwari mukuri iki kiganiro tubasaba gusharinga ubutumwa bwiza ku bantu mwese muzi kugira ngo ubutumwa bukomeze kwihuta cyane tugarure umwami wacu kuko ugomba kugera ku mpera y'isi Yesu akabona kugaruka. Murakoze cyane rero dukomeje kubabwira ngo mugire ibihe byiza. azatujyana muri amazu meza yaduteguriye nitugerayo tuzahora turirimba zaba kumwe na Eliya zaba kumwe na Abrahamu tuzahora